Ngo iki? Aka ushaka aho umuhera ni gute? Ngewe nakwishyura amafaranga arenze 1000 ku kantu gafite akabuno gakomeye nk'itafari ry'imunyu. Ngo gakomeye nk'iki? Urwo ruziriko rwese rw'urukafiri rutazi no kunyegenya, ahubwo wari no kunyinisha. Nubwo nuko wanyirira no muzu ukandira n'ibiryo, niyo mpamvu ndi kukwishyuza. Ubundi se wankora iki? Reka gakomere. Ubundi se uzi no kukoroshya? Ubundi se naba nagizwe kuguherezwa n'umukomisiyoneri w'imbwa nkabona umuntu muzima? Yewaga yewaga, uri umwiga cyakoze nta muntu mbonye. Wabuza kwitwaza iki se? Kari agacenariye n'agafi kamaze iminsi 2 niko ikunyurira. Nabikugura ngewe, ntabwo ari uko mbayeho. Ngo agafi kamaze iminsi 2, wakarutse se cyangwa ukakagaruza? Ariko inyende musukwanyu, wiri ubunze inyende mu mujyi uyizanye iwanjye itarimo n'ifi, wagotana yo gapfa we. What? Wabuzwa n'iki kuri kurengera agatafari kawe? Nta nshinga nimwe ufite yakurengera. Amambara ganjye nateye gususa uko wagira ngo nasunikaga dipine kirongisha, uko wagira ngo narwanaga n'igihugu wumva. Yesu! Ngo agatafari kanjye karakomeye, ariko sha nagorwa. Ariko ubundi wose atanyoreje abashumba nkandi yari yaketse hano ko ari mu ifamu uje kuragira n'ibisatsi bibi gusa. Ishyura ye ngana ntabwo ariyo yahashye amafi wariye we n'umuceri wagotomeye ikiro cyose ko kimeze nka ngunda. Yego ye, ikiro se bagiteka mu isafuriya ingana nka mironko? Ariko njye ndaje nyagwe nkwereka ko nta mbwa nasera igikoma, kereka iya bwanguye n'ahari wagashinziwe. Nyishyura ibyo unyishyura se mari, wikwandika imikaka imeze nk'isatura. Ahubwo akazi mpamagara umushisheri wakundanye aza anyishyurize, kuko ndabona wowe kunyishyura byagorana. Alisanta Musenze, uri hehe wa mbwa? Ubundi se waba uri ngukaniza abantu bazima ubaka agahumbi yamaye? Urabona ariko ndibwirwa umusozi tabukuze unyishyurize uno mushumba se maye. Shawe nzamura munwa, n'ubundi ndaje iwawe winuka, turabiganiraho nahageze. Apostle, we have this. Mpamagaye hano habaye iki? Ngo habaye iki? Icyo utabona ni iki? Umunsi wose yanyiriweho ruraruna urana rwakurwaho ukaba muzima. Rero ukuntu nabaye ndahita nzi iwawe unyishyure we. Nzamura munwa wameze nk'umutoni se, nshinzwe kumanaginga umubiri wawe. What? Hanyuma se habaye umushisheri w'abakobwa ryari? Wari umpamagariye iki se? We wambwiye ngo iki? Nyishyuriza we, ntabwo iki gihumbi yari cyo cyantunga ngo cyishyure n'iyi gato. Wabona kinshinga wagira ngo cyari cyama n'agaturu kamwe. Ariko undi musore bakwita nde? Nitwa Urisanto mwana. Ok, ndabyishimiye Urisanto. Ahubwo yo numvishe ndakugurira akantu, tugenda ari kuri botike mbanze nkugurire cya konyage musore. Fone yangira. Ko nashimye se ko wanyambuye wanyegera, urashakira iki mu nzu? Ushatse kuvuga ko fone yanjye nayihara? Siva mu nzu afate fone yanjye nsize ku musego wawe wagashinziwe. Ngo fone yawe hano se waruje kuyikoresha, waruje kuyibitsa? Yageze aho igomba kujya, wowe toka. Uri serious cyangwa ugiye kwicisha munsi y'urugi nuko wagira ngo ubanze unoge? Kanzanire sha, kanzanire. Turi n'inshuti buriya nakwishimiye. Aka kanya ubaye inshuti n'agatafari kimunyura.